Guys, turongeye tubahaye ikaze, bakunzi ba Rwagakoco Live TV. Uyu munsi twabasuriye mwarimu wanyu Janvier muba mukunda muri benshi. Twahoraga tubona ngo imodoka, ngo Janvier wacu ari he? Twagarutse. Bimeze bite, Janvier? Salamu, musaza. Mwarimu wanyu. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ikizamini kiri gutsinda abantu cyane. Ikizamini Ako cyo we. gutsinda abantu si igisanzwe. Mise nirukanka n'abaje gusuhuza abantu. Babisuhuza abantu. Okay. Abakunzi bawe. Turabasuhuje abari amajyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba, iburengera bwaryo, iburengera bwaryo n'umujyi wa Kigali, diaspora namwe turabasuhuza cyane. Peace. Uyu munsi nyine tugiye kurebera hamwe ikizami. Bro, wari wajya gukora ugashya utwitswe n'akantu? Man, reka tube tubyihoreye. K'amafuti. Ay, uyu munsi rero ubwo uratangira wibwira abantu. Yes. Nk'uko mubibona, murabizi, ni umukunzi wanyu, ni Janvier Driver. Janvier Driver. Yes, ubu nsuwe na Rwagakoco Live TV. Cyane rwose. Ngiye kubereka rero ikizamini cyo gutsinda abantu benshi benshi, bakaba bari kugaruka kwiga. Bakagaruka kwiga. Ubu ndashaka yuko batazongera kugaruka kwiga. Turabireba mu minota ingahe? Irenga 10 cyangwa 7, hagati ya 7. Iminota 7 gusa. Eh. Dore cya kizami cyagutsinze, kiri gutsinda n'abantu benshi. Twagiye. Ngiye Ni kukibereka. ikihe ariko ubundi ubu? Ubundi cyitwa T-cross. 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 Se T-cross ubundi ni ibiki? T-cross niyo ngiye kubereka. Ntabwo nari gusobanura mu magambo ngo uyumve. Ngiye kukwereka uko bayikora, uko itangira, n'uko itsindwa, n'uko itsinda abantu. Nuko itsinda abantu. Ngiye kuyikwereka. Don't miss, ni Rwagakoco Live TV. Tubonane mu kanya turi kurebera hamwe T-cross ikorwa ite, ni ibihe bintu bituma abantu bayitsindwa, ni uwuhe muvuno wo guhita wicamo ukabona bagize ngo gutya. Abasigaye ikizami kimwe cyonyine. Kimwe cyonyine. Ariko ubwo ni démarrage ibisigaye. Abasigaye démarrage. Démarrage. Yego, iki nicyo kiri gutsinda abantu benshi, ngiye kukibereka. Okay, reka tubane rero. Nimukureho urushi, harya bavuga urushinge? Oya. Ntibakure. Nimuscrolling. Akavuze ihona agaragaza ko yagezeyo. Ngo nuko ayikata ngo nka mwarimu enjenyeri ukora ibyazi muri Saido Driving School. Just Umusaza. Umusaza. Garutse nk'umusaza. Benshi basigaye bibaza ngo T-cross twamaje kuyisobanuraho gatoya. Tugiye kuyibabwira yose, uko iteye, uko itangira n'uko irangira. Uko itangira n'uko irangira, yose yose. Ni akantu gatoya, gato cyane, gatsinda abantu. Guys, tugiye kubireba. So murabona ari amakona abiri ari hariya. Ayaho ubwo? Dore ngariya, ariya afite imyeru, imituku n'imyeru. Aya ngaya mbona hano ku ruhande. Aya abanza ari ku ruhande. Murabona n'ariya biri hari imodoka iparitse. Bariho barahareba. Ngo hari imodoka iparitse niho iva. Niho ivu. Iva. Ngo ubwo urugero uba uvuye muri circulation hirya iriya, ugahita ukomeza, hari imodoka iparitse, ukaza hano imbere. Ukagera. Ukarenga no makona yose. Ukayarenga, ukaza ukagera nk'aha. Imbere. Warangiza ukara muri rétroviseur yawe y'iburyo. Iburyo. Iburyo. Apana ibumoso. Ibumoso waba wakishe. Iburyo, warangiza ukabona nk'amakone yawe ane. Amakona ane. Ane. Ubwo ngubwo ndi guhita mbona ane harariya ari kuri uyu murongo. Uri uyu nguyu rwose mbona uriya umeze Ukuvuga kuri ngo hari umuhanda wo hakurya n'umuhanda wo hakuno. Bivuze ngo amwe ari ku muhanda wo hakurya. Ubwo ngubwo ibyo uriya uyu murongo ndeba hano Igisate cy'umuhanda. Ni igisata cy'umuhanda. Hepfo urabona ko hari ikindi gisate cy'umuhanda. Ubwo uva mu nzira gato yagera hepfo gato, ariya makona ubwo niho undi muhanda urangiriye. Urangirira. Okay. Noneho uyu ni wa murongo ugabanyamo ntacyo. Kabiri. Subira muri frame. Yego. Abantu benshi rero, reka mbaye nkore ingofero. Oh, bibabwire neza, muzehe Janvier. Fasha, bwana munyamakuru. Yego rwose. Ni ukuvuga ngo uyu murongo bari kureba ahangaha utsinda abantu benshi batagira ingano. Uyu nguyu w'igisata cy'umuhanda. Banga abantu bava muri circulation, agakora T-cross nibyo, akaza akinjiramo. Yamara kwinjira Mo hano muri aya makona mbona azamukamo. Yego, yinjira, ni umuhanda, niko tuwita ubundi, ni umuhanda uzamuka. Yamara kwinjiramo akavuza ihoni, bakamubwira ati: "Ngaho sohora iyo modoka." Yarangiza akaza agasohokera muri sens unique hamwe yinjiriye, akongera akahasohokera. Urumva bagonze abantu. Yego. Ntabwo byemewe ubwo. Ntabwo byemewe. Ubwo ugiye kubitwereka byose. Yego. Okay. N'ubundi wari utangiye théorie usa nkaho uri kubivugaho, noneho sasa bitubwireho. Nanabikora. Oya, kubikora biraza nyuma. Buriya ntango umwana agenda mu ishuri ngo ahite avuga ngo agiye guhita ajya muri pratique, arabanza théorie. Yego, ubwo théorie niho tugiye kubanza sasa, ubwo ngubwo tugahita tujya no muri pratique mu nyuma, mu ngiro, mu yandi magambo. Yego, ni ukuvuga ngo rero iyo amaze kwinjizamo imodoka ye, bakamubwira ngo: "Sohora imodoka," ahita ataraverisa wa muhanda cyangwa se kurenga, arenga wa murongo. Uno murongo muri kureba hano. Akajya mu muhanda w'abandi. Umuhanda we. Ubwo ni wowe. Wowe yinjiriyemo, wowe w'iburyo. Ariko si we yongera gusohokera, yaba aciye sens unique, yaba agiye kugonga izindi ziri kuza. Uzi ko bwo ari byo. Aka kantu rero kari gutsinda abantu benshi. Benshi bagiye babyiga ukuntu uburyo butandukanye, ariko nongeye kubibereka nka Teacher Janvier, nka Janvier Driver. Janvier Driver from Side Driving School. Gusa muze nibagiye kubabwira ya nimero. Bakunda abantu benshi Oya, bakunda guhita bavuga ngo: "Nimero ya mwarimu Janvier ni iyi?" N'ubundi turanayishyiraho hasi kuri screen rwose, irabi Aho ni sawa scrolling. cyane, baraza kuyita. Ako yibabwire na Ariko reka nyibabwire. Batagira ngo nashyizeho iyanjye. 0783. 83. 57. 57. 087. 087. Niba yumvise se? Bayumvise, ndayishyira. Ubu rero reka mbereke aka kantu ngiye kubigisha muri iyi minota mikeya. Harya watubwiye ngo ni 7? Ni 7 cyangwa 10. Kukabereka ku buryo buri muntu wese yajya nkurikira hano kuri YouTube azajya aza agakora kano kantu atiriwe ajya gusobanurirwa ibintu byinshi. Ibi ngiye gusobanura hano nibyo bintu bikoreshwa. Ku buryo hari n'abantu bagira amahirwe akaba afite imodoka. Yego, ariko atazi kuba yakinjira mu gipangu. Oya, nyine hari noneho mwanjye wenda nari ngiye kwitanga, nari ngiye kwibeshyera, ugasanga umwana iwabo hari imodoka, yabonye na provisoire. Buriya ngo kirazira kujya kuri volant nta provisoire, ntacyo. Kirazira. Ariko nyine ubu ngubu ashobora kubona ibintu ukoze hano, nawe akagenda agakurikiza step umubwiye, akabikora kandi bigakunda. Hari nk'abampamagara bari Gakenke, bari Rurindo, bari Gicumbi, bakambwira ati: "Ariko mwarimu Janvier ni uwuhe? Tuje kukureba." Nk'ubu batatu maje kwakira mu kanya. Iyi nje aribo nsanga muri kumwe. Bariya nibo twari turi kumwe, bavuye Gakenke, bazakora ikizami ejo. Baba baje kwihugura ako. Baje kwihugura. Bigishijwe n'abandi. Bisanzwe. Ariko bambwiye ngo uko twize ntabwo ariko twabonye ubyigisha, noneho dushaka kubyiga. Ubwo niba ari butsindwe se ko ibyo bize kera bihabanya n'ibyo waberetse? Ngiye kubereka icyo bita ikosora. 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 Kwa Teacher Janvier. Okay, ubwo wari ukiri kutubwira ngo iyo imodoka iparitse hariya, ngo uhita ikomeza ikaza, ngo harya ngo iyo ageze ku ikona rya kabiri ngo nibwo ngo arebera muri rétroviseur yi. Ya, ni ukuvuga ngo hariya iparitse, ariya muri rétroviseur. Ry'iburyo, akagenda akarenga amakona nyine. Yamara kuyarenga, noneho agasubira inyuma ari kureba ya makona yose neza. Ane. Ane. Ariya ane. Noneho akareba ku makona abiri amwegereye. Ikona rya kabiri niryo ahagararaho, akaba ariryo akatiraho. Agahita ubwo ayikata yinjizamo. Yose iburyo. Yamara gukata iburyo, agacunga umuhanda we w'ibumoso. Rero rétroviseur y'ibumoso ahita arebamo. Ase araza gutya agahita yinjiramo, cyangwa hari bya bimenyetso ngo hari ibyo njya numva ngo bya double clignoteur n'ibiki? Clignoteur rero ushobora kuyishyiramo cyangwa ntunayishyiremo. Gusa icy'ingenzi ni uko utagonga ari amakona. Iclignoteur burangiye, we uri kwinjiramo hano muri T-cross, nk'abapolisi benshi tubabwira yuko kitaba kinakenewe kwinjiramo hano, kuko ni mu muhanda wawe kwinjiramo. Ubu ufitiye uburenganzira. Yego. Ariko wenda uba wacanye cya clignoteur kigaragara cy'indangamerekezo. Oya. Kuvuga ngo polisi ashobora kukubwira ngo ntiwazishyizemo cyangwa se zishyiremo, ariko ntabwo ari itegeko kuzishyiramo. Yego, ariko biba byiza iyo uzishyizemo. So hanyuma rero ikindi gikurikiraho, iyo arebye muri ya rétroviseur y'ibumoso bwe akabona kwinjiramo ntibiri bukunde, akora manœuvre ijya imbere y'akasi ibumoso bwe, ariko atarenze uno murongo. Harya ubwo iyo uvuze manœuvre uba ushatse kuvuga Ni iki? ugukata. Erega abasivile iyo bagiye kwiga biranagorana. Ubu mu kanya ndaje numva utangiye kuvuga ngo harya ni ibiki bindi numvishe ngo nimba ari ngo Embrayage se? Ah, eho hari kimwe bazamu ngo feri yabo. Feri ni feri yo guhagarara umwanya munini. Okay, twagiye sasa. Cyangwa se handi. Ubwo noneho nimba hari théorie usize nayo yibabwire, nimba uzi ko nayo ubwo twajya mu bikorwa. Akandi nibagiwe kubabwira, ni ukuvuga ngo iyo ugiye gusohoka, gusohora imodokari, washyizemo bya binyoteri bya double clignoteur, ntabwo bigenderamo. Ntabwo bigenderamo. Waba uri kujya imbere uri kubitwariramo, ubivanamo. Ariko ubundi double clignoteur, ko numva hari umuntu wambwiye ngo bigaragaza wenda ko ngo imodoka ngo yahagaze ahantu, ngo ari uko ngo wenda ifite nk'ikibazo, ihagaze ahatemewe. Ubundi reka mbisobanure neza. Ubundi nyirizina y'imodoka iri gusubira inyuma mu muhanda, iri mu muhanda ikaba iri gusubira inyuma kandi izindi zigenda imbere, Okay, ubwo gukora ngubwo ibitemewe. Ah, okay. Bigaragaza ko uri gukora ibintu biri danger, bitemewe. Ubwo niyo mpamvu ushyiramo Double indicator. Double indicator. Okay, sasa ubwo twagenda Ngiye kubibereka. ku bikorwa. Ureba ko ngo ubirebera ngo amakonane yawe uyareba. Kandi ubikora witonze, nta minota ibamo. Hari ikindi kizami se ukora nta minota baguhaye? So nka T-cross nta minota ibamo, circulation nta minota ibamo. Ikona buriya rigira iminota 7, ariko nta muntu ugiyigeze. Iyo wayigejeje uba watsinzwe, uba wabigonze cyangwa waciyemo. Parikingi? Parikingi niyo igira iminota 7 yuzuye, iyo uyirengeje uhita uvamo. Ubwo okay, mu yandi magambo, nimba ngeze ku modoka, mfite uburenganzira bwose nshaka, ndakora uko mbyumva. Utuje, witonze. Gake gake. Cyane Gake. cyane Gake. T-cross. Uyu munsi naje kubigisha T-cross. Ku cyiciro gikurikira nzabigisha uko bakora parikingi mu minota mike kandi imodoka ikajyamo neza, ariko uyu Neza. munsi ni uwa T-cross. T-cross. Yes. Reka twirebere T-cross. Ngiye kubereka uko binjira muri T-cross. Okay, ubwo ndagenda mbigaragaza détail ku yindi mu nyuma. Ubwo ngubwo harya ugiye kukiviringa? Ngiye gukora T-cross. Harya cya kwa kundi bakata wari umaze kumbwira ku byo ngo Manœuvre. Ah, manœuvre genda ya. Nk'uko mubireba rero, Porofeseri Janvier akaba arayifunguye, akaba arayinjiye. Ha, ngo tugiye kureba T-cross. Wa murongo ndabona ngo warengarenga w'igisata cy'umuhanda nawo ndi kubona kabisa uri kure, akaba arayakije. Ceinture ni ingenzi, mutazibagirwa ceinture. Aha. Buriya ngo aratangira ngo akareba ngo muri rétroviseur ko ikona zenye zose azifite, akagera ku ikona ya kabiri. Ubu nagera ku ya kabiri arahagarara, aba yakubisemo bya binyoteri bye. Ehe. Ngo manœuvre sha, wabonye ukuntu yinjiramo. Sasa buno amaze kuyikata yinjiramo, ngo hari abakora ikosa. Akantu ko kuvuza ihoni se. Ehe, ngo uvuze ihoni ngo ari ukugira ngo ugaragaze ko wagezemo neza. Akasubira inyuma ngo kurenga uriya murongo biremewe. Bantu mucapanya ngo nango bikunda, ngo aho winjiriye ntango ariho uba ugomba gusohokera. Akayikata, akaba T-cross arayisoje, akongera akayitera aho yahereye. Very nice. Nta kona n'iyi n'imwe iri hasi ntayo yigize agonga. Mwarimu Janvier, ubu nshatse nagira gutya. Okay, akanyuma nako turahita tukaraba. Akavuza ihoni agaragaza ko yagezeyo. Ngo nuko ayikata ngo nka mwarimu enjenyeri ukora ibyazi muri Saido Driving School cyangwa se Janvier Driving School. Abantu benshi bajya bibagirwa gukuramo fire yame. Akagenda harimo fere yamuse. Harimo fire yame. Ubwo Akavuga ati watsinzwe, rekera. Ubwo se byamuhira? Polisi hari igihe bavamo bakazamura agafere yame kugira ngo babashe kuva mu modoka. T-cross ikora batarimo. Batarimo. Noneho yazamura fire yame, yavuga ngo kora T-cross, ugahita ugenda harimo ya fire yame. Ubwo niwe uba wayiguteze. Ntabwo aba yayiguteze. Ahubwo we ntabwo watekereje neza ibintu ugiye gukora, kuko yayishyizemo kugira ngo bavemo. None se ni itegeko ko uyishyiramo kugira ngo bavemo, bagomba gusohokamo ari uko irimo? Bakubwira ngo yishyiremo, hari n'igihe bayishyiriramo. Icyo gihe wowe ugomba guhaguruka urebye neza ko itarimo. Okay. Bajya babyumva kabisa. Bajye babikurikira babyumve. Ja kabisa pe, ukora ibyazi harya ngo agira atahetse. Ibyazi ntajya atinda. Ukora ibyazi ntajya atinda, ngo kandi ukora ibyazi ngo agira ahetse. Niba ahetse ababwiza. Aya.